ndetse n'uwitwa Rema Namakura n'umugore ukora umuziki ndetse mu by'ukuri urugendo rw'ubucuti ndetse rwose baba umuryango baba bavandimwe rwatangiye muri 2020 ubwo The Ben na Rema bashyiraga hanze indirimbo bise This Is Love. Ni indirimbo yakunzwe cyane icyo gihe ndetse kugerana n'uyu munsi barashyigikirana cyane. The Ben yatumiye Rema Namakura mu bukwe bwe ndetse Rema Namakura yitabira ubukwe nubwo yageze i Kigali. Mu by'ukuri ubukwe busa n'uburangiye. Ferdinand arabizi we yarari mu rwose ntabwo yabashe nawe kumubona, yinjiye abandi bari gusohoka ariko mu by'ukuri ni inshuti z'akadasohoka. Batume rero mu gitaramo kizabera mu karere ka Musanze. Igitaramo gitegerejwe kuba ku itariki 16 Kanama. Ni n'ubundi igitaramo kizaba gitaha ikiswe Silver Back Coffee yerere hara mu mujyi wa Musanze ndetse Rema na The Ben batume muri iki gitaramo aho kwinjira bizaba ari 15,000 mu myanya isanzwe, 20,000 mu myanya y'icyubahiro, mu gihe ameza te mu myanya y'icyubahiro ari 1000 bigeze kuri 450. N'abantu rero bane bonyine bazikusanya bakiyegeranya bakavuga bati note yacu ya 450 tuyiteretseho kugira ngo tubashe kubyinana na Tiger B ndetse n'uwitwa Rema Namakura. Ariko kandi sibo bonyine kubera yuko bazaba bari kumwe n'uwitwa DJ Mahno. Uyu numwe mu DJ bakomeye cyane ndetse mu by'ukuri hano iwacu arakundwa cyane. Ni kimwe mu bitaramo mu by'ukuri nabonye ku mbuga nkoranyambaga abantu bakiriye neza bijyanye n'ibitaramo bikeya The Ben akora, bijyanye kandi na Rema Namakura igikundira afite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Bizaba biryoshye cyane. Hanyuma ariko kandi witwa DJ Neptune, uyu ngo yarazwi n'umudije ukomeye cyane muri Nigeria ariko kandi yagiye anataramira hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu bihe bitandukanye. Hari umushinga w'indirimbo Kenny Sora aherutse guteguza avuga ko azashyira hanze indirimbo ikurikiraho yakoranye n'umunya-Nigeria. Makuru aravuga ko mu by'ukuri indirimbo yayikoranye n'uwitwa DJ Neptune. DJ Neptune araza kandi gushyira hanze album ye mu minsi mikeya iri imbere. Ni album izagaragaraho witwa Blues Melodie ndetse n'uwitwa Bayani. Uyu nguyu arazwi cyane mu ndirimbo yise ta ta ta, imwe mu ndirimbo ziryoshye cyane. By'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga benshi bibazaga bati ese araza kugaruka mu muziki, ese mu by'ukuri araza gukomeza ubuzima muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yitwa Rita Ange Kagaju, umwe mu bakobwa bacuranga neza ndetse baririmba neza. Akaba mu by'ukuri yamaze kuvuga ko urugendo rw'imyaka 3 ashoje rwo gusoza amasomo ye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo yarwigiyemo byinshi ndetse yateguje ko mu by'ukuri aza kuza kugaruka mu muziki agakomeza n'ubundi nk'uko byari bisanzwe, agatanga indirimbo nziza ndetse akazitangira ku gihe. Ati mu by'ukuri kugaruka nyuma yo gufata ikiruhuko kirekire ntabwo byoroshye ariko nditeguye. Ni uwitwa Rita Ange Kagaju. Hanyuma twa Temi Otedora, uyu ni umukobwa w'umuherwe hariya muri Nigeria ndetse akaba umukunzi wa Mr Ize. Uyu mukobwa mu kiganiro itangazamakuru yavuze ko yiteguye rwose bidasubirwaho kubera umugore uwitwa Mr Ize, umwe mu bahanzi bakunda igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse bahisemo kuza kugishoramo imari. Aravuga ati rero mu by'ukuri yahinduye ubuzima bwanjye cyane, niyo mpamvu nanjye niyemeje ko igihe icyo ari cyo cyose azabihitamo mu by'ukuri nzamubera umugore. Yamaze kuvuga yego nubwo nta wari umusabye mu by'ukuri nk'uko bisanzwe bizwi, ariko yavuze ati namaze kuvuga yego ku mukunzi wanjye. Hanyuma kandi umwe mu ba manager bakomeye cyane avuga ko ngo atinya Wizkid ndetse n'uwitwa Asake. Uyu ni witwa Don Jazz avuga ko ngo umunsi Asake cyangwa Wizkid bashyira hanze indirimbo we mu by'ukuri ngo afata umwanzuro ko nta muhanzi we wo muri label ye uba ukwiye gushyira hanze indirimbo. N'amagambo atangaje nyuma y'uko witwa Wizkid ku mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri yagiye avuga ko ngo adashyigikira Don Jazz ndetse wamufashije mu rugendo rwe rw'umuziki. Ariko kandi witwa Two-Face Baba avuga ko ngo umuhanzi Burna Boy ari mu bahanzi 5 beza ku isi muri iki gihe. Numvise muvuga ku bya Kamala Harris, reka mbabwire ko witwa Beyonce na Taylor Swift baravuga ko mu by'ukuri ngo bagomba guhurira mu gitaramo cyo gushaka amafaranga azifashishwa n'uyu mugore mu gihe yaba yiyamamarije kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma kandi Lady Gaga ni uzaririmba ku munsi w'ejo mu gufungura imikino Olympique ku mugaragaro. Urakoze cyane Moses. Yego ngushimire cyane Ferdinand.